yewe mfashe icyemezo cyo kuja gutekera Imana ubugari ntabwo nabibwiye umugabo kandi twaraye hamwe nabyutse saa 9 mfata gasafuriya asinziriye mfata umwuko mfata akajerekani kora urugendo rw'amasaha 4 n'igice yarakangutse arakaba kaba abura umugore nagiye ukwiye gutwikira ukaja gushaka Imana izuri byawe byapfuye aringize ngo mbabwire ngo iyo ubaye intwari usuzugura karande ugasimbuka imitego ugasingira ubuzima abantu batari bakwiteze haleluya yego ndavuga Imana neza nta mbaraga karande ifite imbaraga zifitwa n'idukiza karande ndafashijwe nta karande ikuraho umugisha ahubwo umugisha ukuraho karande ibi mbabwira ndi imbere y'ima twebwe muri famiye yacu habamo karande yo kudashaka karande yo kutabyara ngiye gukora ubukwe kuko nari nzi icyo kibazo nabwiye Imana ni Imana ndashaka ko uzankorera siriprize kazuzuza amezi 9 nkikiye ko nari nzi ko mu muryango biba ikibazo ngiye ku muhanuzi witwa Esther aja mu mwuka arambwira ngo Imana irambwiye ngo ntabwo uzatinda gusama amezi 9 ariko uburaho iminsi 3 zaba wabyaye umwana w'imfura ko byagenze ta karandi zitira umugisha ahubwo umugisha uzitira karandi ndikumva mfashijwe kera bakwiringiraga bari mu mahoro tugufite nitwifuza undi murenge kagasura dufite ni Yesu ibyishimo dufite ni Yesu twibaza ariko barahebye ahirwa uwacaniwe ni Imana burya koko uwacaniwe ni Imana iranamwenyegereza abacuranzi ntabo tugira agaciro uzasoma ijambo ngo Yesu yahagije abantu 5000 abana n'abagore batarimo ubwo twebwe twari ibiki kandi abagore nabo mu iryo teraniro barimo buriya abahanga muri teoloji bavuga ko iri teraniro ryari rimwe abantu 20,000 buriya abana n'abagore bari 15,000 ariko ntibabarwa ahubwo habarwa abagabo 5,000 abagore munyemere twongere dukomere Imana yacu amashi yemeye kuduha umwana wayo witwa Yesu turashimira Yesu wemeye guca bugufi agasiga ubwiza yari afite asiga icyubahiro yari afite aremera aza kubana n'aboroheje icyo nkundira Yesu yemeye ko Mariya mutwita kandi Mariya yari asabwe n'umupangayi witwa Yosefu buriya Yosefu yari umupangayi ubwo abapangayi muhumure na mwene wanyu Yosefu yabaye umupangayi ariko yabyaye umukiza muranyumvise iyi yari umupangayi Yosefu yari ari umupangayi uko ba Mariya yarambagije Mariya kandi ari umupangayi we wabo bivuze ngo uzaje werera imbuto uwari we wese kuko ntabwo wamenya umubyaza w'amasezerano yawe
imana yajaga imbwira ngo impaye imodoka kibwira ngo imodoka ubwo izava mu ijuru burya mu ijuru nta mamodoka ariyo yewe nta n'amafaranga ari mu ijuru byose bihina noneho ntanyaga mu mana ngavuga ngo si yanjye niyihera umuntu twasengana nabona afashijwe nkagira ngo ubwo niwe urayingurira umunsi umwe nibereye mu rugo ngiye kubona mbona telefone yanjye irasonye ndebye muri telefone mbona ni nimero ya Apostle Mignone arampamagara arambwira ngo mukobwa wawe uraho uraho neza ati wanyemerera ko hari igiterane ndi gutegura iwanyu Musanze akaba ari wowe uzaja kukibwiriza ibaze iyo nanga ibaziyo nanga cyangwa ngatangira ngo ngurampa ngahe ibaziyo nanga noneho ndamubwira nti nta kibazo rwose arambwira ati azaba ari kwa gatandatu ariko tuzagenda kwa gatanu nimugoroba hanyuma tuzararayo wanyemerera kurarayo ndamubwira nti nta kibazo rwose hamaze iminsi itatu ngiye kubona mbona arongera arampamagara arambwira ati none se wanyemerera ukanyingingira umutware wawe nawe akazaba ari muri icyo giterane ntabwo ntindamubaza ibaze nawe iyo yanga ibyiza ari kubibonera kuri social media ntabibonera live ntugasuzugure umuntu uwo ari we wese kuko ntiwamenya umubyaza wawe w'amasezerano amazimana yatubwiye ntabwo ari mu ijuru imyenda myiza twambara ntabwo iri mu ijuru iri hano bravo muri gufashwa bambwiye ko ndasoza saa cyenda kandi ntabwo nicaye gahunda imana neza rero mba mbibwiye sheri ndamubwira nimaze rero aposo yampamagara arambwira ngo arifuza ko wazaba uri mu giterane arambwira ati nta kibazo nzaguherekeza ku wa gatanu nijoro barampamagaye bati tugende ndagiye turaye turi gusenga imana ariko nyine naraye muri hoteli turabivuga ugasanga abantu barwaga ariko ngo nayo ngo bazi gukabya ngo mbese hoteli ariko nkanje nari kuyirazwamo nandi njyewe nzavuga imana neza ikibyimbye kimeneke ninjuze aho yankuye imana yantoraguye inkuye ahantu habi nari kure iramfata ititaye aho inkuye iyo ndi kubivugira iwacu bafashwa kuruta mwe barabizi ndi gucuruza inkwi barabizi kera se bajyaga badutuka ngo urakabunze inkwi narazibungije narazicuruje kazirigwana ku mutwe nimvuga ngo narayikote ariko ngo bazi gukabya ngo nimvuga ngo nuri indege ariko nabo rero nawe mbwira indege atari imana yabitegetse wapfa kuyurira mana wangiriye neza mana nanjye ndagushi tera la tata ntabwo wandemanye amahembe cyangwa ngo ndemane umurizo murekeraho noneho rero turaye muri hoteli mba nderetswe mbwira umutware ntimbonye iyerekwa atubonye rimeze gute ntimbonye ndi mu iteraniro rigari ndi kumwe n'abantu benshi ntingiye kubona mbona twese dutegereje ko Apostle Mignone yinjira noneho yinjiye twese duhita tubirindura amaso tujya kureba hari guturuka abantu bose arabapepera ariko araza njyewe ankora mu biganza amaze kunkora mu biganza ahita mpagurutseho narindi aragenda arambwira ngo nimukurikire ndi kumwe na Goreti
turamukurikira mbona tujanya hantu mu kibaya ariko harimo amabuye y'amakoro umaze ngo aratubwira ngo nguye umurimo rero ngo ngaho ni muwukore noneho ngo natwe turamubwira ngo none ko ari amakoro ngo aratubwira ngo hoya ngo Imana nirabashoboza guhinga muri uyu murimo akibivuga muri ya makoro tubona hatobotse amasoko ya masoko ngo tubona habonetse n'ubutaka ngo dutangira guhinga ngo aravuga ngo ngaho ni mukore rero uyu ni umurimo Imana ibahaye va mu nzozi rero mbwira umutware tibyo ngibyo nibyo ndose arambira ngo ubwara kuramutsa ndi yego twari turi mu iteraniro agafata ijambo arangiza ati hari umugore twaje gushigikira uwo mugore hari mwiri teraniro yitwa nyirapasika yaravuze ngo nyirapasika mugeze imbere mbona afite kontaki hanga ati ntabwo waje ururuka indege ngo uje gutega moto Imana integetse kuguha imodoka arega ubu naje nitwaye none wagize ngo hari umushoferi naze ubu naje nitwaye ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari byo mu gihe gito hirya y'ubuzima urimo hari ubundi buzima abahanuzi bambwiraga ko babonye nicaye mu modoka ntwaye kabona ari ibintu bitashoboka ariko umushumba avuze neza aravuze ngo birashoboka igihe cyose satana ashaka kuguca intege uje umubwira ngo ceceka sata ceceka ku mana biracashoboka nakubwira ngo kufite umwenda umwe uzamubwire ngo nuwo nambaye navutse si wowe wawudodesheje nakubwira ngo uzava mu ikode ryari uzamubwire ngo nayo ikode si wowe uyampa tui betro venedai biracashoboka ubuzima urimo Imana iracyafite imbaraga zo kubuhindura ewe izo zari ingingo z'ingenzi amakuru arambuye ni 6:45 dusome mu gitabo cya kabiri cy'abami ibice bine gitabo cya kabiri cy'abami ibice bine ndashaka ko duhera ku murongo wa 21 hanyuma turasoma umurongo wa 21 turaza gusimbuka dusome no ku murongo wa 27 ni page 354 igitabo cya kabiri cy'abami bice bine umurongo wa 21 hanyuma turasoma wa 21 n'uwa 22 hanyuma dusimbuke dusome umurongo wa 27 dusome mu izina rya Yesu haravuze ngo amaze gupfa nyina aramwurirana amurambika ku buriri bwa wa muntu w'Imana aramukingirana arisohokera reka aka kantu tugasubiremo haravuze ngo amaze gupfa nyina aramwurirana amurambika ku buriri bwa wa muntu w'Imana aramukingirana arisohokera umurongo wa 22 uravuze ngo ahamagara uwo mugabo we aramubwira ati ndakwinginze nyoherereza umwe mu bagaragu bawe n'indogobe imwe nyaruke ngere kuri wa muntu w'Imana ngaruke dusome ku murongo wa 27 ngo aravuze ngo ageze kuri uwo muntu w'Imana aho yari ari ku musozi
amufata ibirenge Gehazi ara mwe aramwegera ngo amusunike ariko umuntu w'Imana nico ngundira abantu b'Imana aravuga ati mureke afite agahinda mu mutima kandi uwiteka yabimpishe ntiyabimbwiye ya kadusubiremo ageze kuri uwo muntu w'Imana aho yari ari ku musozi amufata ibirenge Gehazi aramwegera ngo amusunike ariko umuntu w'Imana aravuga ati mureke afite agahinda mu mutima kandi uwiteka yabimpishe ntiyabimbwiye mwakire neza ijambo ry'Imana narimvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana twishimiye kwakira mama Naomi ni mushuti wanje kuva kera nkiri Musanze hanyuma atuye hano haruguru namubwiye ko ndaza hano arambira ngo nawe araza umutunga ibiganza mu musabira umugisha tugiye kuganira ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko ivuga ngo umugore wese w'intwari ntabwaganya ahubwo mu bibazo yishakira igisubizo kabisubiremo umugore wese w'intwari ntabwaganya ahubwo yishakira igisubizo mu bibazo hanyuma tugiye kuvuga ku mugore w'intwari utaganya ahubwo mu bibazo uko byaba bingana kose yishakira igisubizo ndagira ngo mbabwire ko ntabwo dukwiye kwisuzugura abagore turakomeye Imana igiye kurema umugabo yafashe igitaka irakibumba imaze kukibumba ihumekeramo umwuka iba iremye umugabo ariko igiye kurema umugore tega amatwi unyumve yasinzirije umugabo irangije ikora mu mbavu z'umugabo ikuramo urubavu igufa iki irangije rwa rubavu rya gufa iriremamo umugore mu yandi magambo umugore akomeye kuruta umugabo nushaka kubimenya uzanyegere nzakuganiriza mfite umwanya abahanga bavuga ko ufasha umugabo n'umugore ukabakingiranya mu nzu bose ukabima ibiryo uwapfa mbere ni umugabo abantu ko batanyumvise ndabagira nte uko tujya kugise ugahera ukabya ukongera ugatwita kwa kunini ibiri kuko ryo kwati muganga we muga mvura nzaguha inka muga ngwino ndebere burya abagabo ntawaribwa n'igise ngo yongere atwite bakunda ubuzima bworoshe reka ngubwire ikindi buriya wenda reka dukoreshe iyi mvugo umugore wo mu cyaro iyo ajyanye n'umugabo guhinga umugore agenda afashije umugabo isuka umugabo akagenda yifatiye mu mifuka umugore ahetse umwana n'akandi kana gacutse agafashe kuboko afashe n'ihene kugira ngo aje kuyizirikaho aririgwa arahinga umugabo afashe mu mifuka baragiye bagezeyo umugabo n'umugore barahinze iyo batashe umugore atoragura udukwi agafata ya hene agafata ka kana ahetse umwana hari n'igihe batwite umugabo akagenda yifashe mu mifuka iyo bageze mu rugo mbere na mbere umugore aratangira niko sebira wakarabye ubwo ari kubwira akana k'imfura gakuru wakarabye ese wibutse gukora ho muwaka umugabo yihutira muri dushe yavamo agahita yicarira muri saro yatera komandi rihe mwabyanamo
Munagira ya telekomanda atangira ati uyu munsi yakinyi ekipe umugore ari mu bikoni abagore n'abanyembaraga tuzongere kwisuzugura umugore w'intwari tabwaganya ahubwo mu bibazo yishakira igisubizo uyu twasomye ari mu bagore b'intwari uyu mushumeni kazi no kuvuga ngo bibiri imvuga ibintu bibiri icyambere ivuga ko yari umukire burya no gukira ni byiza kandi ndabizi ko twebwe abasenga burya imana yarabitwemereye muri kubyumva ubukire bwa mbere ni ugutunga imana itanga ubukire muranyumvise uyu mugore yari n'intwari cyane hanyuma uyu mugore Bibiliya ivuga ko nta mwana w'umuhungu yagiraga niba yari afite abakobwa ntabyo nzi ariko ntabyo nasomye hanyuma uyu mugore iki kibazo yari afite ni mvuga iki kintu mucumve buriya iciza cyo kwiga Bibiliya usobanukirwa Bibiliya kuruta uko wayisoma iyo usomye urasobanukirwa wagerekaho no kuba warayize bikaba byiza abahanga bavuga ko uyu mugore umuryango yari yarashakiyemo ntabwo babyaraga abahungu igihe babaga babyaye abahungu abahungu ntibabagaho ubwo yari karande y'iwabo w'umugabo yashakiye uyu mugore rero asanga icyo kibazo kirimo aravuga ngo sindaganya ahubwo nzishakira igisubizo naringize ngo mbabwire ngo iyo ubaye intwari usuzugura karande ugasimbuka imitego ugasingira ubuzima abantu batari bakwiteze haleluya yego nta mbaraga karande ifite imbaraga zifitwe n'idukiza karande nafashijwe nta karande ikuraho umugisha ahubwo umugisha ukuraho karande ibi mbabwira ndi imbere y'ima twebwe muri famiye yacu habamo karande yo kudashaka karande yo kutabyara ngiye gukora ubukwe kuko nari nzi icyo kibazo nabwiye imana ni mana ndashaka ko uzankorera surprise kazuzuza amezi icyenda nkikiye ko nari nzi ko mu muryango biba ikibazo ngiye ku muhanuzi witwa Esther aja mu mwuka arambwira ngo imana irambwiye ngo ntabwo uzatinda gusama amezi icyenda ari kuburaho iminsi itatu zababyaye umwana w'imfura niko byagenze nta karande izitira umugisha ahubwo umugisha uzitira karande ndikumva mfashijwe kera bakwiringiraga ari mu mahoro tugufite nitwifuza undi murengezi amen amen teloshwe fuper umugisha ukuraho karande ariko nta karande izitira umugisha ntabwo uko basogokuru wawe bapfuye ari kuzapfa no simwagiye mukurikirana ubuhamya bwanjye twebwe ahari ubwami bwa satani papa yaraguzaga ku manywa y'ihangu abantu bakazi we baje kuraguza tubibona hanyuma imana iraza isenya ubwami bwa satani ihatereka ubwami bwayo ahari ubwami bwa satani
uyu munsi cyaye ubwami bw'Imana. Haleluya. Musaza wanjye nkurikira numushumba, none se ubu ngendoroshe. Ah, ariko. Mama numudiakoneze. Abuzukuru ba mama bose ni abarokore. Baba mu makorari, iyo twagiye kwa mama turarimba tugakora igiterane. Yesu ashimwe. Humura, humura. Umugisha Imana yakwemereye uzazitira karande zigukurikirana. Haleluya. Narimba kumbuye rero. Narimba kumbuye. Mbese wavuga ngo turari. Noneho rero uyu mugore aravuga ngo ntitaye ku kibazo kiri mu muryango nashakiyemo. Sinkwiye kuganya, ahubwo nkwiye kwishakira igisubizo. Umunsi umwe ari mu rugo ngo abone umuntu w'Imana aratambutse. Uyu mugore yari umunyabwenge, aravuga ngo ndabizi ko Imana iri mu ijuru, ariko mu isi ifite abantu yabitsemo ibyo izaha abantu bayo. Se muranyumvise? Uje witondera umuntu w'Imana abitsemo ibyo Imana yavuganye nawe. Uyu munsi nyirapasika mpagarariye Imana hano mu isoko. Ubu ni Imana yambwiye genda uhampagararire, nanjye ndabana nawe. Ntabwo muzabona Imana ije yambaye kostime ngo ihagarare. Reka ifite abakozi. Uje witondera umuntu w'Imana, tore la bosse fezaise ababitsemo ibyo Imana yakubwiye izaguha. Nge mbizi cyane, ngiye gutekera Imana ubugari ku musozi. Nari nzi ko ari Imana irazi kaburya. Ngiye kubona mbona umuntu usanzwe araje, ntambwiye ati ubugari watekeye Imana irantumye ngo yo nta mwanya yabonye wo kuza kurya ubugari, irambwiye ngo ninze. Nusaka kanya ubaye Imana ati ndi umuntu wayo. Ubugari kandi koko yaraburi n'agasafuriya aragakomba. Arambwira ati ndagende. Nonese kugiye ati nyine ati Imana yambwiye ngo nguhe kino gikapu. Igikapu akimpaye nsangamwe ibitenge naratokesheje, ndashwanyaguza ndahambiriza ndubika ndatikagura ndarimbura. Ntabwo nasabye Imana ibitenge, ahubwo nshaka ibyo kurya. Numva ijwi rimbwiye ngo mwana wa kora mu mufuka w'imbere urasangamwe icyo nakubikiye. Nakozemo nsangamwe 60,000. Imana irambwira ngo iryo ni itangiriro ryo kurya, uzarya kandi uzagaburira n'abandi. Reka nkubwire, niba hari ikintu Imana yakoze iwanjye si ukubirataho. Ibyo kurya byo Imana yarabimpaye. Ntabwo wagera mu rugo ngo uburi icyo urya. Iyo umuceri ushize mbwiraga Imana nti si wambwiye ngo ririya ni itangiriro ryo kurya, ariko nangabona undi muceri urinjiye. Mana we tot we for aduske sofile not tot piposke for munda yawe Imana ikwemwe ikibazo gikomeye. Wowe cyari kuzakura ukagera ku rwego woherezwa hanze, ariko Imana irambwiye ngo ntabwo ibyegejeyo ahubwo ibikuyeho. Uri nyina w'abana benshi, humura. Abahungu n'abakobwa mbonye bakuzengurutse, Imana irambwiye ngo mumbwire ngo uvuka ku rukiryi rwe niwe uzaragwa ibye. Niba hari umuntu Imana ikuye umutwaro ku mutwe wari ukuremereye turi muri iri teraniro, ni wowe. Tunganire Imana udasiba, yubana nabayo.
Tusibe na rimwe kuyikorera. Amen. Hanyuma uyu mugore yibuka ko iby'Imana yagiye ibwira abantu bayo bitari mu ijuru ahubwo yabyohereje hano mu isi hari ababyaza b'amasezerano babibitse. Aravuga ngo uriya muntu w'Imana mucumbikiye ni Imana mba ncumbikiye mu rugo, ntabwo waba ucumbikiye Imana ngo ube ingumba. Imana iraza hari ubugumba ikashira impanga. Nta kibazo na kimwe Imana idafitiye igisubizo. Nibyo itari yakora iraje kubikora, ibyo itari yaduha irabidutwaje. Hanyuma uyu mugore yibuka ko ari umufasha afite umutware, aravuga ngo sinafata icyemezo ahubwo ngiye gushaka ukuntu naca bugufi imbere y'umutware hanyuma akamfasha tugacumbikira umuntu w'Imana mu rugo. Umutware atashe aramubwira ati, mugabo mwiza, hari ikintu nabonye, muramutse mubinyemereye mwanshigikira. Urumva umugore w'umunyabwenge? Umugabo ati, sheri ngaho mbwira. Umugore ati, maze rero hari umuntu w'Imana unyura hano agiye mu ivugabutumwa, nabonye ananiwe kandi ntabwo isari yamutakiye, ariko nawe uje urakoresha ikinyoma gitagatifu. Hari ikinyoma gitagatifu mwene wacu Rahabu aherutse kugikoresha, yacumbikiye abatasi, hanyuma umwami w'i Yeriko amenya ko abatasi bari kwa Rahabu. Yabibwiwe n'iki? Tega amatwi nkubwire. Uku tubona za kamera zahozeho i Yeriko, hari kamera zireba ibyinjira n'ibisohoka. Hanyuma umwami w'i Yeriko kamera yamweretse ko hari abagabo binjiye. Hanyuma rero imwereka ko binjiye kwa Rahabu, araza abwira Rahabu ati, niko Rahabu uhangara ukora amakosa. Rahabu ati, amakosa ameze ate? Umwami ariko mana, umwami we ariko aramubwira ati, umva rero uhangara ucumbikira abatasi. Rahabu ati, ngo iki? Umwami ati, nyine turi kukubwira ko kamera yatweretse ko mu nzu yawe hinjiye abatasi, abagabo babiri. Rahabu ati, iyi kamera yanyu rero ntewe ubwoba n'uko yapfuye ntimubimenye. Iyi kamera ireba ibyinjira ariko ntizi kureba ibisohoka. Aba bagabo koko binjiye ariko bahise basohoka. Ndi kwibaza ukuntu kamera yapfuye ijisho rimwe ireba ibyinjira ariko ntireba ibisohoka. Abakoresheje ikinyoma gitagatifu. Mwampa ngahe ku icumi? Cumi na rimwe ku icumi. Hari na mwene wabo wabari abagabo witwa Samweli, nawe aherutse kugikoresha. Imana imutumye kuja kwimika Dawidi. Imana yaramubwiye ngo genda uje kwimika. Samweli aravuga ngo Sahuri nabimenya. Imana iti, wowe koresha ikinyoma gitagatifu, fata inyana uwo muhuru umubwire ko ugiye gutamba. Yari agiye gutamba cyangwa yari agiye kwimika? Nzababwira n'undi. Aburahamu agiye gutamba Isaka, yabwiye abagaragu ngo njye n'umuhungu wanjye tugiye gusenga, mube musigaye hano turagarutse tubasanga. Yari agiye gusenga cyangwa yari agiye gutamba Isaka? Mwarimu ngumbuye manza ndagaruka vuba. Noneho rero umugore abwira umugabo ati, sheri nabonye ananiwe, kuko nabonye ari kugenda ari kwicara mu nzira kandi rwose birashoboka ko agikomeje ivugabutumwa. Uwamucumbikira bina ntitumushire mu nzu, ahubwo tukamwubakira kumba ko hejuru. Umugabo ati, nta kibazo. Umugore ngo abwira umugabo ngo dukwiye gushyiramo igitereko kitabaza. Hanyuma rero
dukwiye gushyiramo kamambiri umugore akaje aravuga ati kandi umukozi imana ntaroga amazi akonje kwiye kuzajya nshyira mwashushe yakoga ashushe agahita ahanura mwari mubizi abakozi b'imana ni ibyinyo by'imana iyo ugaburiye umukozi w'imana ni imana ubugaburiye nushaka ubyumve neza iyo uguriye umushumbi koti ntabwo musabiye ntiyabintumye iyo umuguriye ikoti ni imana uba wambitse ko imana nta mwanya wo kuza kwambara amakoti ntabwo imana yambara amabazi ahubwo iyo uyambitse umukozi wayo aba ariyo yambaye ntabwo imana izazi wawe ngo uyihe amata iyo uyahaye abakozi b'imana abantu b'imana bagusuye burya ni imana ibinyweye amata nacyo gituma bibirivuga ngo Yesu azabwira abari iburyo bwe ababwire ngo nari indwaye ndi mu bitaro murange murira none si Yesu hari ubwo yari yaza kurwarira sehashika nta nubwo ateze kuhaza imbaraga ze zirenze iza sehashika ariko avuga ngo nari nambaye ubusa mugira gute none si Yesu wagize ngo abuze ibyo kwambara iyo wambitse umuntu w'imana dutwisome à d'autres il fait popper. Discussion love. Mura honeza. Zagaruke. Yego. Muri gufashwa. Cyane. Hanyuma umugabo arabimwemerera, umugore nawe rero yateka ibyo kurya, kajana ati muntu w'Imana. Muryoherwe. Elisa ngo ibi bintu arabizirikana. Yaryama kwishuka akavuga ati muri hoteli twari kwishura ngahera. Gatabwira Imana ati andika rero nawe uzimibare. Babahereza ibyo kurya bya mu gitondo Elisa bati muri hoteli twakagombye kwishura ngaha akabwira Imana ati maze rero wandike mureke mbabwire iyi Imana yakira zirikana uko mwisi dufite agenda Imana nayo ifite agenda umurimo mwiza wose ukoze Imana irawandika kabone nubwo ukore yatawuha agaciro Imana yo kabyara iwuha agaciro agaciro ndikumva mfashijwe mbonye marayika yinjiye kabona buri wese ari gukandika ibyimba yari afite hari ibyimba biri mu bagore mwibanga Imana irabimenye n'imyanda yabyo Imana irayogeje nukuri umudufitemwe umudamu adepoje gatatu bamwimaviza ariko mbonye Imana yimuhaye hanyuma umuntu w'Imana uko bamugiriye neza akabwira Imana ngo birebe ntabwo ari nge ahubwo bari gusigasira wowe uri muri nge hanyuma rero ngo ashaka gukomeza ivuga butumwa abwira Gehazi aramubwira ngo mpamagarira uyu mugore hanyuma Gehazi ngo ahamagara uyu mudamu hanyuma Elisa abwira Gehazi ngo mubaze ngo twamugirira dute Gehazi abaza umugore ati ineza watugiriye turashaka kukwitura ese urashaka kumenyekana ku mwami cyangwa ku mugaba w'ingabo uje wicecekera ubwira Imana ibyawe bucece Imana iterura hakuremereye siko mutanyumvise uyu mugore asubiza Gehazi aramubwira ngo njyewe nibera nifuza kwibera mu bacu hanyuma Elisa abwira Gehazi ngo ubu Gehazi koko uyu mugore dupfe kumureka turebe ikintu twamukorera Gehazi abwira Elisa aramubwira ati maze rero njyewe amakuru mfite nuko nta mwana w'umuhungu afite Elisa ahita abwira umudamu atumva rero kindi kigihe uzaba ukikiye umwana w'umuhungu uyu mugore ngo araseka aravuga ati use byashoboka mwimbesha Elisa aramubwira ati umva niko Imana ibivuze inyuriye muri njyewe bahita bagenda mu minsi miko umugore arasama uyu mugore ico namukundiye yigeze abwira umugabo we ko bamubwiye umuhungu
tuza jusesagura ibyo wavuganye n'Imana. Jya wibuka ko tukiri mwisi. Muranyumvise? Bene se wa Yosefu akimara kubarotorera inzozi, ako kanya ngo ishari ryarazamutse. Barya bakavuga bati turye tugire ute, ariko Yosefu tuzamwica. Tuzaje usesagura ibyo wavuganye n'Imana. Ni nayo mpamvu Yesu yafataga abigishwa be bakajya kwiherera. Muranyumvise? Hanyuma rero uyu mugore agira ibanga, aratwita, arabyara, abyaye umuhungu. Ntiyabwira umugabo ati Elisari yarabihanuye, aricecekera. Umwana ngo ageze mu rugero rwiza rwo gukurikira ababyeyi, akurikira se. Isari yagiye gusarura ingano, twumvise ko bari abakire. Ageze iyo, umwana ngo atangira gutaka umutwe. Hanyuma ise w'umwana ahita abwira umugaragu ati uyu mwana mujanire nyina. Kaho yavuze ati njyewe nzi ko mu muryango iwacu tutabyara abahungu. Uyu mwana mujanire nyina. Umwana bamugejeje mu rugo aho mama wari, ngo akimutereka ku bibero umwana arapfa. Ngeze ahantu nshaka ko buri mugore antega amatwi. Uyu mugore abonye umwana apfuye yaracecetse, arwana intambara bucici. Iyo mu kigeragezo usakuje kirangira waratakaje ubuhamya. Muranyumvise? Ariko iyo ucecetse mu kigeragezo kirangira ukirinyanga mugayo. Wiha intwaro Satani ngo akurwanye, ahubwo mu kigeragezo icecekere. Uyu mugore ngo aravuga ngo sinkwiye gusakuza, kuko nta muntu wabigizemo uruhare, byakozwe n'Imana inyuriye mu mukozi wayo. Imana iracyariho, iri mu ijuru, kandi n'uwo yatumye aracyariho. Uyu mugore aravuga ngo nkwiye kurwana intambara bucece. Afata intumbi arayizamukana, ayijyanaho umuntu w'Imana yararaga. Ayijyanaho umuntu w'Imana yaryamaga. Nubwo ntari impari ashobora kuba arabwiye Imana. Ashobora kuba yarabwiye Imana ngo ibuka ko umuntu w'Imana ntamukodesheje, ibuka ko kandi yakarabye amazi ashushe. Ntabwo nari nshaka gusambana nawe, ahubwo nari nshaka umugisha uturutse muri we, kuko ndabizi ko ibyo watugeneye ubinyuza mu bantu bawe. Burya namugiriraga neza, ari wowe ndi kubwira ngo kora ibyo ntashoboye. Uyu mugore arangije ngo yorose intumbi. Aroros yavuze induru, yavuze induru. Nubundi bavugaga ko bidashoboka bari kumukoba. Ashobora kuba yari afite nka bakeba be batabyaye abahungu. Yasakuza, abatabazi bari kuza bari kuba bati tuje kugura serikeye mu gacuriro, aha mu gakinjiro. Hanyuma iyo avuze induru, umugabo yari guhamagara abantu kuri telefone ati tugushijisha n'umwana arapfuye. Uyu mugore araceceka. Umugore wese w'intwari hedanome atwe finance ntabwaganya. Ntumbira Yesu usabanka we bose bazamenya kubana nawe, bare kubugome bitabe Yesu. Uyu mugore yorosa intumbi, abaje gusenga mworoshe. Haleluya,
Hallelujah. Hallelujah. Wisakuza muri karitsiye. Bimenya ko wari yibitagira umunyu. Bimenya ko ari wa uhaha wenyine. Orosa uje gushaka yavuganye nawe. Reka kubwira ba mutekano. Reka kubwira ba mudugudu. Orosa, orosa, Uyu mugore arosa aratwikira. Tihamagara umuryango aratwikira. Ahabwa ati reka norose. Uyu nubwo apfuye iyamumpaye inyuriye muri Elisa ntabwo irapfa. Kandi nzi ko mu byishoboye n'urupfu irushoboye. Muje mumenya ko imbaraga z'Imana zirenze uko tuzitekereza. Uyu mugore ahamagara umugabo we aramubwira ati Sheri ari no guseka kandi yoroshe intumbi. Ari guseka shoo hani ugabati karame nyoherereza umugaragu kandi wohereze n'indogobe maze nyarukenje kureba umuntu w'Imana. Ugabati umuntu w'Imana ugiye kumureba kubona atari mu mboneko z'ukwezi. Umugore atari ko ni byiza ko ngenda kandi agize gute. Uko niko tugenda mu nzira bakabona twarabyibushe kandi nta mayoneze ahubwo tworoshe. Bakavuga bati arase bagahura nawe wambaye urukweto ejo kongera ukaruhanagura bati n'urundi yaguze. Umwihaje avuga ati ko nabonye ari umukara undi ati none se umukara ubumwe buraya aguze imikara nkenye. Uzibaza ukuntu uzatabarwa kuko Imana ntawe igisha inama. Uzatabarwa bose babireba kuko Morodekayi yatabawe. Njyewe mfashe icyemezo cyo kujya gutekera Imana ubugari. Ntabwo nabibwiye umugabo kandi twaraye hamwe. Nabyutse saa cyenda fata gasafuriya asinziriye fata umwuko fata akajerekani kora urugendo rw'amasaha ane n'igice. Yarakangutse arakabakaba abura umugore nagiye. Ukwiye gutwikira ukaja gushaka Imana izuri byawe byapfuye. Umugore bamwohereza umugaragu hanyuma yicara ku ndogobe abwira umugaragu ati ntuhagarare kandi ntugende gake keretse ninkubwira. Bicara kunogwe barirukanse yagera kuri banyina wabo ati Marigari muraho ndati muraho neza bebaraho ndati bebaraho ari kwiga muri garidiyene kandi asizeyo. Dukwiye gufata imbaraga z'Imana tukazirenza imbaraga zacu. Muranyumvise umva yatubwirije neza birashoboka. Haleluya. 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 Bakubwira baturi kubona tuzongera kurya ibirayi ukabwira uti birashoboka cyane. Hanyuma umugore aragiye sinzi ukuntu ngo yari yamubonye. Aravuga ati Eri abaravuze ati giha dore buriya ni wa mugore. Wa mugore waducumbikiye tugasiga tumuhanuriye gihazi we irukanka. Abyumvise byiza byo kubana n'abantu b'Imana iyo akubonye ahagarika ibyarimo. Harabihagarika uriya twasangiye amata uriya yishyuriye abana banje minirivari agahagarika ibyari. Abwira Gehazi ati hute uhure nawe ntarinde yagera hano twe kumuvuna genda uhure nawe. Gehazi nawe abarirutse. Elisa ati kandi wibuke kumubaza ngo mbese umugabo we ni muzima n'umwana we ni muzima. Gehazi baraje abahagaritse umugaragu ati hagarara. Mugore ati kuduhagaritse. Elisa ati Gehazi ati Elisa arantumye.
arambwiye ngo ni amahoro umugore ati nta kibazo ngiye guhanura ubuhanuzi bukomeye mwabagore ntimukwiye kubwira Gihazi byanyu Gihazi ni umugaragu wa Elisa siko tanyumvise Gihazi niba agendana na Elisa ntibivuze ko ari Elisa reka kwitiranya ibintu reka kwitiranya ibintu utigerageza ukabeshira abandi ngo bakugerageje wibona Gihazi ngo umubonemo Elisa Imana ishimwe ko munyumvise Gihazi ati nyine databuja arambwiye ngo ni amahoro umugore ati nta kibazo n'umwana ni muzima umugore ati nta kibazo umugore ati hubwo mpigamira ngende Gihazi ababazwa n'uko uyu mugore atamubwiye ngo anamugende imbere ari kwirukanga ati nubwo utambwiye uretse ndanabimenya umugore ngo ageze imbere ya Elisa ahita amwikubita imbere ati databuja ngo amukora ku birenge Gihazi ati havewe mukoraho Elisa ati ufite abucaho uyu mugore mureke uyu mugore yarashashe ndaryama abandi kumva mfashijwe uyu mugore yanze ko nkaraba amazi akonje uyu mugore yatumye urugendo rutananira yamfashije ivuga butumwa yabwiye umugabo baranyubakira bashiraho engineer ntayi code ndi kubaha giha uzabuza abandi uyu mureke mirimo yabera izibukwa imbere imana izibukwa uyu mugore ngo Elisa muha uburenganzira aravuga ngo rata kora ku birenge mugore ati muntu w'imana sinakubwiye ngo mwimbesha wa mwana naramubyaye ariko yapfuye kamba hanurira ubuhanuzi bukomeye kuba imana yaravuganye nawe ntibivuze kutazageragezwa icyiza cyo kuvugana n'imana twe no ku munsi mubi turakomera hanyuma uyu mugore Elisa ati niko cyo byagenze Elisa ati giha endajana n'uyu mugore ufate n'iyi nkoni noneho rero iyi nkoni nguhaye tugira buhura nabo ngo babwire iyo ugiye Gihazi ugira ibanga ndakuza ugira kamwe ugira ibanga ntugira umuntu ubwira hanyuma ujane n'uyu mugore nimugera mu nzu aho umwana aryamye umurambike iyi nkoni umwana aritsamura umugore atuvuze ngo jane nande Elisa tujane na Gihazi umugore ati Gihazi ntabwo ari wowe uhanuye ndakurahije imana singusiga tukemere gusiga Mose yabwiye imana ngo niba tutarajyana ntudukure abana b'abahanuzi babwira umukozi w'imana bati ntitugusiga tukemere gusiga imana n'abantu bayo teskole motrefe popezaise haleluya mugore ati ndakurahiye sinagusiga aha Gihazi nabyo biba biramubabaje Gihazi aravuga ati nari ngiye kwemeza abantu bavuga ngo naraguye none umugore arabizanye Gihazi ngo anabacaho abagenda imbere ari kwiruka muje musoma bibiliya Gihazi yanabaciyeho yangwa nisimwagize ngo ayisubije Elisa yumvishe umugore atamugira icyizere aravuga ati n'ubundi ngiye kunyura ku bantu mbabwire ko ngikaze abona tubure bakanguraho icyizere n'ubundi ngiye kubabwira ko ngikaze mwabyumvise cyangwa mvuze ikinyaruhengere ngiye kubabwira ko na n'ubu nkaze kamvuga ikinyakigali noneho Gihazi na yankoni aba baciyeho Gihazi yahura n'abari guhinga amasaka bati muraho Gihazi bakavuga bati mbega iha ko tutari tuguheruka kera wabagaye Gihazi atariko ni mwebwe mutanyemera
uyu munsi ho muranyemera bati byagenze gute murebe inyuma nyine uriya mugore muri kubona yapfushije umwana ariko ninjogeye kumuzura gihazi yahura n'abanyirasenga ati mukomere mukomere mbeshanga ntabwo mwari mungumbuye banyirasenga bati ko twari tuzi kutabaga muri aka karere gaza ati nyine nabanaga na bose none angiriye icizere umwana wa uriya mugore yapfuye ariko ngiye kubemeza ninjura muzura yego ubu ndi ku mavuta mu rwego rwo hejuru ninjugiye kumuzura kandi umugore we yabigize iki nyaboneka mwirinde bagihaze nyaboneka irinde gihaze gihaze yaragiye uze kiminota agiye gihaze yaragiye anagera mu nzu yurira hejuru na yankoni akoza ku mwana intumba hubwe ikarushaho kubyimba agati ndasanda guza ndemeza ndaritagura intumbi karusha huko byimba ndategeka ndahambereza fire intumbi gakomeza ikabyi icyo nkundira imana ntabwo itinda kwerekana ko kihaza atariyo yamutumye yavuga ikibaze yagira abeskoti bamushagaye yagira abamutwaza za bibiliya n'amatelefone iyi mana yerekana ko gihazi atariyo yamutumye uzi ukuntu byagenze gihazi yasohotse yamwaye ahura na Arizona w'umugore ese ati mbega ihakuri kureba nk'umugabo wari ibyo kurya by'abana gihazi ati byanze hanze rwose ese ati mbega kubanza wagiye urabwira abantu nakubuje ko nta muntu muravugana gihaza ati abo nabwiye ko ngiye kubemeza sinamenya n'umubare wabo ese ati iyo nkoni yigumani yamaze guta agaciro imana iracyafite ubundi buryo haleluya haleluya ntabwo imana ikorera mu nkoni gusa imbaraga z'Imana zirenze inkoni muraho haleluya imbaraga z'Imana zirenze inkoni yego Elisa ngo yarinjiye yinjira muri kakumba yewe aheza na nyina w'umwana Elisa arangije ngo afata wa mwana abanza kuzenguruka ubwo ari kubwira Imana turi kwibuka ko bashizeho na supanete kugira ngo imibi itanduma Imana iti nabyo ndabyibutse ati wibutse ko zino kamambira ari njyewe baziguriye Elisa ati umoja ntabwo nazambaraga uyu mugore yagiye kungurira umoja mu isoko Imana nayo ikabyibuka dufite Imana ibuka dufite Imana izirikana pande zose urahari mana pande zose urahari mana we amashari he pande zose urahari mana ujya ubana n'abarara muri etaje ariko ukabana n'abantu bagikodesheje amashari he tamashini kumva murekeraho ni imana ibana n'abazungu ariko kandi kabana n'abazungu zayi ni imana ibana n'uwabyaye benshi ikabana n'umuntu utari wabyara yego ni imana ibana n'abafite amamodoka ariko kandi ikaba imana y'abantu bagisaba rifuti ni imana y'abantu batuye muri etaje ariko ikaba imana y'abantu batuye muri geto muyikomera amashyi yo kabyara Elisa arangije ngo afata umwana arongera muryamisha ku buriri abwira Imana ngo ubu buriri naburayeho ntishuri kode aya mashuka nayarayemo nta mafaranga banshi
ngo yubarara ku mwana umunwa ku munwa amaso ku maso haleluya haleluya ngo umwana arashuha hanyuma yitsamura karindwi isobanura ngo umubare wuzuye w'Imana haleluya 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 Elisa afata umwana muhereza nyina amen ngiye gusoza yego uyu mugore umugabo we yatasha asanga ikirori mu rugo avuga ati iki kirori caturutse he umugore ati reka nkwihera makuru ubu mfite amakuru atari hivumbi burya umwana ukimunyoherereza yapfuye umugabo ati none muvuye gushingura umugore ati ntabwo washingura waravuganye n'Imana amen aho Yesu yageze yego aho gushingura barashima yahuye nabikoreye ikiriba wapfuye yari umwana w'umupfakazi uyu mwana nawe ngo yari ikinege Yesu abwira abikoreye ati nimuture bati byarangiye akakana ni karandezi wabona saherutse gupfa Yesu ati abo mpuye nabo karandezi irahunga bati Yesu witukereze uyu yarangiye uyatandukanye n'uwo kwa Yayiro burya aramaze amasaha atandatu uyu rero yapfuye nijoro reba igihe twagabaniye ibye kube Yesu ati nibye mwamaze kubigabana Yesu ati ntimukibitwaye ahubwo nimuture iyo uhuye na Yesu aho gukora ikiriyo ukora ikirori amen haleluya umugabo abwira umugore ati byagenze gute umugore ati wa muntu w'Imana twacumbikiye mbere yuko nguhamagara nabanje kuja kumushaka yemwe babye mwanyemerera nkababwira akajambo keza imbaraga z'Imana zirenze z'abagabo yego ni nayo mpamvu hirya y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana ubuzima bwose urimo Imana irambwiye ngo izanywe no gutanga igisubizo warumaze iminsi ubona ko byarangiye iyazuye uyu mwana ibyawe nabyo irabizuye waje woroshe ariko akira ubuhanuzi buvuze ngo birazutse mwakire neza ijambo ry'Imana mwaguruke dusenge mwaguruke dusenge tugiye iwacu mwijuru